Yes, ashim nebene data. Amen. Ah, tugeze muri wa mwanya mwiza. Ah, umwanya w'ingenzi mu myanya igize amateraniro. Umwanya w'ijambo ry'Imana. Ah, mu byukuri umwanya tuba tugutegereje kuko umwanya ukomeye. Ah, umwanya wo kumva icyo Imana iba yaduhamagariye. Ni Imana nziza, Imana itwumva. Kandi ni Imana ikeneye ko natwe tuyumva. Yankunda kubivuga. Ngo abantu ntitukikunde ngo twumve ko twabwira Imana buri kimwe cyose, twasaba Imana buri kimwe cyose, nibyo ni umubyeyi iratwumva kandi twishimira kuyibwira no kuyitabaza, ariko tujye tumenya ko nayo ikeneye ko tuyumva. Biragendana uko dushaka ko Imana itwumva, idutabara, idukemura ibibazo. Ni nako nayo ikeneye ko tuyumva tukamenya iki dushakaho. Ubwo rero tumenye icyo Imana ishaka, iki dushakaho binyuze mu ijambo ryayo. Ijambo ryayo ni ingirakamaro, ni ryiza. Hari abantu bakunda ubuhanuzi, bakumva bashaka kumva icyo Imana ivuga binyuze mu bahanuzi, ugasanga ndetse abantu nibyo bahugiyemo cyane, ariko mu by'ukuri ubuhanuzi bukuru butavangiye ni ijambo ry'Imana. Ubu ni bwo buhanuzi bukuru tugomba kwemera kuko ntibuvangiye. Imana yacu ishimwe. Kubera ko abahanuzi mu buryo busanzwe hari abahanuzi b'ukuri, hari n'abahanuzi b'ibinyoma, hari n'abahanuzi bavangirwa, hari n'abavuga ngo Imana yavuze itavuze, ibyo biriho murabizi. Ariko ku bijyanye n'ijambo ry'Imana byo ubu ni ubuhanuzi butavangiye. Ubwo rero dushimye Imana ko itugejeje muri uyu mwanya mwiza wo kugira ngo dutege amatwi ijambo ryayo. Murabizi ko nkunda kuyisoma kugira ngo twumve mu by'ukuri icyo Imana ishaka kutubwira, no kugira ngo ijambo ry'Imana ribe muri twe rigwiriye. Tujye tubiha agaciro. Ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe rigwiriye, tukaritunga. Mwibuke ko ari ryo Yesu yakoresheje atsinda umwanzi. Igihe yari amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya atanywa, avuye mu butayu, muzi ko yahuye na Satani. Satani agashaka kumugerageza. Yesu yari yamutsindishije ijambo ry'Imana. Kavuga ati handitswe ngo. Byanditswe bivuga gutya. Ni ngombwa rero ko natwe tugira ibyanditswe muri twe kugira ngo tujye tubasha kubitsindisha umwanzi. Tubwira Satani guhanditse ngo ijambo ry'Imana rivuga gutya. Ni ngombwa rero ko turigira rikaba muri twe. Mbere yuko twinjira mu murimo hano tugiye gusoma, reka tubanze dusenga Imana. Mana turagushimye cyane kuba umwanya mwiza tugejeje mu ijambo ryawe. Mana turagushima ko waturinze, wabaye mu ruhande rwacu. Ibyaturwanyaga byari biriho, ariko mwami ntabwo wabyemeye ko bitugeraho, warakoze. Turagushimira ko uturwanya intambara nyinshi, izo tuzi n'izo tutamenya. Mana tuzi ko uba watubereye maso, icyubahiro n'icyawe. Turagushimira umwanya w'ijambo ryawe. Reka imitima yacu Mana kingukire kukumva. Reka Mana uvuge natwe twumve, kandi nitwumva twumvire, kandi icyubahiro cyose kibi cyawe. Nciye bugufi rero imbere yawe Mana, kugira ngo icyubahiro cyose kibi cyawe ntabe ari njye, ahubwo ngiye nk'igikoresho wowe uvuge, kandi ubwoko bwawe bufashwe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana ryo turasoma muri Ezekiyeli ibice, ni igice cya 33. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 20. Reka twumvize inkuru kandi zidufashe. Ezekiyeli igice cya 33, duhereye ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 20. Reka turasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo umurimo w'umurinzi wo kuburira abantu. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, uvugane n'ab'ubwoko bwawe ubabwire uti, ninteze igihugu inkota, abantu bo mu gihugu bakishakamo umuntu ngo bamugire umurinzi, nabo n'inkota ije iteye igihugu, akavuza impanda ngo aburire abantu. Maze uzumva ijwi ry'impanda wese, ntiyite ku mbuzi. Inkota yaza ikamurimbura, amaraso ye
abariwe azaba zwa. Yumvise ijwi ry'impanda ariko ntiyita ku mbuzi, amaraso ye abariwe azabazwa, ariko yayumvira imbuzi aba yarakijije ubugingo bwe. Ariko umurinzi nabona inkota ije ntavuze impanda, rubanda ntiruhurirwe, inkota niza ikagira umuntu irimbura wo muri bo, azaba arimburiwe mu bibi bye, ariko amaraso ye nzayabaza uwo murinzi. Nuko rero mwana w'umuntu, nagushyiriyeho kuba umurinzi w'umuryango w'Abayisraheli, nuko wumve ijambo riva mu kanwa kanjye ubanyihanangirize. Nimbwira umunyabyaha nti wa munyabyaha we upfa ko uzapfa, maze nawe ntugire icyo uvuga ngo cyo kuburira umunyabyaha ngo ave mu nzira ye. Uwo munyabyaha azapfa azize ibyaha bye, ariko amaraso ye ni wowe nzayabaza. Ariko nuburira umunyabyaha ngo ahindukire ave mu nzira ye, nadahindukira ngo ave mu nzira ye azapfa azize ibyaha bye, ariko weho uzaba ukijije ubugingo bwawe. Nuko rero mwana w'umuntu, ubwire umuryango wa Isiraheli uti uku niko mvuga ngo ibicumuro byacu n'ibyaha byacu nitwe biriho kandi bitwica nabi, none se twabasha dute kubaho? Ubabwire uti umwami w'iteka aravuga ati ndirahiye sinezezwa no gupfa k'umunyabyaha, ahubwo nezezwa nuko umunyabyaha ahindukira akava mu nzira ye maze akabaho. Nimuhindukire mugaruke muve mu nzira zanyu mbi, kuko mwarinda gupfa mwab'inzu ya Isiraheli. Kuki mwarinda gupfa mwab'inzu ya Isiraheli? Nuko rero mwana w'umuntu, ubwire ubwoko bwawe uti gukiranuka k'umukiranutsi ntabwo kuzamurokora ku munsi w'igicumuro cye, nabyo ibyaha by'umunyabyaha ntibizamwica umunsi azahindukira akava mu byaha bye. Nyamara ukiranuka ntabwo azabasha kubeshwaho nako ku munsi azacumura. Nimbwira umukiranutsi ngo kubaho uzabaho, akiringira gukiranuka kwe kandi agakora ibibi, mu byo gukiranuka kwe nta na kimwe kizibukwa, ahubwo nimbwira umunyabyaha nti upfa ko uzapfa, nahindukira akareka icyaha cye agakora ibyo gukiranuka bihwanye n'amategeko, umunyabyaha nagarura ibyo yahaweho ingwate, akagwarura ibyo yibye, akagendera mu mategeko ahesha ubugingo, ntakore ibibi, kubaho azabaho, ntabwo azapfa. Ibyaha bye byose yakoze nta na kimwe kizamwibukwaho, yakoze ibyo gukiranuka bihwanye n'amategeko, kubaho azabaho. Nyamara ab'ubwoko bwawe baravuga bati imigenzereze y'umwami ntitunganye, ariko iyabo migenzereze niyo itunganye. Umukiranutsi nahindukira akareka gukiranuka kwe agakora ibibi azapfa aribyo azize, ariko umunyabyaha nahindukira akareka ibyaha bye agakora ibyo gukiranuka bihwanye n'amategeko azabeshwaho nabyo. Nyamara muravuga muti imigenzereze y'Uwiteka ntitunganye, mwab'inzu ya Isiraheli mwe ngiye kubacira urubanza umuntu wese nk'uko imigenzereze ye iri. Aleluya, amen. Aya ni amagambo akomeye ay'umuhanuzi Ezekiyeli ngo Imana yamutoranyije kera ataranabaho, kandi mutuhaniza kuba umurinzi, kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Imana iramutoranya imugira umuhanuzi wo kujya hanura akavuga iby'Uwiteka yamutumye
akabwira ubwoko bwa Isiraheli adaciye ku ruhande akababwira icyo Uwiteka abashaka. Mu by'ukuri Ezekiel yari afite umurimo ukomeye. Umurimo wo guhanura ntabwo ari umurimo woroshye. Bene data, ntabwo guhanura ari umurimo woroshye, ni umurimo ukomeye. Ezekiel rero yari yarahawe umurimo utoroshye. Kandi burya abahanuzi baratandukanye. Hari umuhanuzi Imana iha guhanura avuga ibyiza, avuga iby'amahoro, avuga iby'imigisha, avuga uko abantu batabawe, avuga ibyiza abantu bagiye kwa Mungu. Rero abantu baragukunda cyane. Abantu nibyo bashaka kumva, barashaka kubabwira ibyiza, ubahanurira amahoro, ubahanurira imigisha, ubabwira ibitangaza, uwo muhanuzi abakunzwe. Hari undi muhanuzi rero Imana iha guhanura aburira abantu, ababwira kuva mu bibi, ababwira kureka ibyaha, ababwira kwihana, abereka imigenzereze itari myiza. Uwo rero akenshi ntabwo akundwa. Yego, abantu barabyumva bakumva arimo no kuvuga ukuri, bamwe bakanabona ko rwose ko ari mu kuri, abandi bagapinga, abandi bakinangira, ariko umuhanuzi kubona abaho. Hakaba n'umuhanuzi Imana ibwira ngo genda ubwira abantu ngo ngiye kubahana kuko bazi kumva. Hakaza abantu akaga, akaga karaje. Ubu rero bafite ingorane. Akaza abantu akaga karaje, kubanze kumvira, kubanze kwihana. Akaga karaje, Imana irarakaye, Imana irarambiwe, irambiwe n'imikorere yanyu, irambiwe n'imigenzereze yanyu. Akaga karaje. Ahubwo bafite ibibazo kuko ntabwo abantu bamukunda. Uwo rwose no kumwica bamwica kuko aje avuga ibintu bikomeye, aje avuga Imana igiye guhana, Imana igiye gukuraho inkozi z'ibibi, Imana igiye kurimbura abanze kuyumvira, Imana igiye gukubita itababarira. Umuhanuzi nk'uwo afite ingorane, aba afite ibibazo, ariko iyo yatumwe n'Imana aravuga. Reka mbabwire, iyo Imana yagutumye guhanura urahanura uko byamera kose. Iyo wanze nawe ufite ingorane iragukubita. Hari abajya bahanura ku munota wa nyuma, ibihano byabagezeho byabarembeje, baranze kuvuga, baranze kuvuga icyo Imana yabatumye. Bakaba bati nimbivuga baranyica, nimbivuga ibintu biragenda nabi. Imana ikavuga turabivuga, urabivuga, naragutumye muburira abantu, uri kwanga kuvuga kandi ndashaka kuvuga. Umuntu akagira ubwoba, ahantu ntumye harakomeye, aho ntumye haba yakomeye, umuntu agatangira kugushaka impamvu. Urabivuga kuko iyo utabivuze Imana iragukubita. Imana idufashe cyane. Ni ukuvuga ngo abahanuzi rero bariho kandi baratandukanye. Ezekiel rero nawe Imana yari yaramuhamagariye guhanura, kuburira abantu kugira ngo bave mu bibi, bagende uko Imana ishaka. Urabona ko ahangaha harimo amagambo akomeye cyane, akomeye cyane ngo Imana ni igushyiraho umurinzi wo kuburira abantu, wo kuburira abanyabyaha, ukicecekera ba bantu bagapfa bapfiriye mu byaha, amaraso yabo muzayabazwa. Natinye, ni ibintu bikomeye ngo ariko nuburira abantu ngo bave mu byaha bihane. Abantu bakanga, abantu bagapfira mu byaha, bazazira ibyaha byabo, bazabihanirwa. Ariko wowe natumye kubabwira uzabukije ubugingo bwawe. Ni ibintu bikomeye, ni ibintu bikomeye bene data. Ahantu tuhumve, ahantu tuhazirikane, bakozi b'Imana ahantu muhumve, abagabura ijambo ry'Imana ahantu muhumve, bahanuzi b'Imana ahantu muhumve, ab'Imana yashyiriyeho kuba abarinzi b'ubwoko bwayo muhumve. Mugire umurongo mufata, mwe kujenjeka tugeze mu bihe bikomeye, mwe guca ku ruhande tugeze mu bihe bigoranye. Mani ubwira Ezekiel, ubwira abantu umunyabyaha naho yakora ibyaha bingana bite, ariko igihe cyagera akaburirwa,
Munyabyaha niyihana azakiza ubugingo bwe, ariko niyanga kwihana azarimbuka. Ni ku ijambo ry'Imana hano ryatubwiye. Imana idufashe. Ariko noneho aho nagiriye ubwoba cyantinyishije, ariko ngo wa wundi wibwira ko akiranuka, wa wundi wibwira ko akora ibyiza, wa wundi wibwira ko ari mu murongo, nateshuka agakora ibibi, agakora ibyangwa n'Uwiteka, akagendera mu ngeso mbi, akagendera mu bugome, uwo ngo ntazibwire ko kwa gukiranuka kwe kwa mbere, ya mirimo ye myiza ya mbere, ngo ntiyibwire ko izamurokora. Oya, azaba byinshi. Aho natinye bene Data, aho natinye ndavuga ngo twisuzume. Ijambo ry'Imana ikavuga ngo uwibwira ko ahagaze yirinde atagwa. Hari abantu bakoreye Imana igihe kirekire, hari abantu bagendeye mu bintu by'Imana igihe kirekire, ariko bigaragara ko muri iyi minsi baduhuye, barivanze, bari gukora ibidashimwa n'Imana. Abo rero kuvuga ngo imirimo bakoze batayigishe, kubera ko bya byaha bijanditsemo bihanaguye ibyiza bakoze. Hanatinye. Imana idufashe cyane, kandi Imana itugirire neza. Iri jambo naritinye. Ahangaha Imana ikavuga ngo Imana ireba mu mitima, ngo abantu bari kwiburanya mu mitima kubera ibihe bari gucamo, bari kumva ko Imana harari iri gukosa, bari kumva ko Imana ngo yabatereranye, bari kumva ko Imana ngo itari gutabara. Nyamara ahangaha ngo bakavuga ngo imigenzereze y'Uwiteka ngo ntabwo ari myiza. Oya, Imana ikora ibyiza, ntabwo Imana ikosa. Imana iratuzi, Imana izi isi n'imigenzereze y'isi. Bantu rero bavuga ngo Imana ntabwo itabaye, ngo Imana ngo isigaye ikora gute. Bene Data, twisuzume, twisuzume. Bantu bareke kwitotombera Imana, bantu bareke kuvuga Imana nabi. Oya, Imana ni nyakuri, Imana ni nyakuri, umucamanza utabera. Imana idufashe cyane. Ariko ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ahanini riraburira abarinzi, abarinzi, ababitse ibyasezeranijwe, ababitse ijambo ry'Imana muri bo, abagomba kurigabura, abahanuzi bagomba kuburira abantu. Musenge, musenge, mumenye icyo kubwira abantu mu gihe nk'iki. Bantu bave mu byaha, bantu bahindukire uko ijambo ry'Imana niko rivuze. Munyabyaha nareka ingeso ze agahindukira, azakira, ntabwo azapfa. Ahangaha urupfu bashaka kuvuga ni urupfu rw'iteka, kubera ko uko turemye umuntu wese azapfa, kandi Yesu nagaruka bamwizera naho bazaba batarapfa bazahindurwa. Ni ukuvuga rero ngo gupfa byo ni ibisanzwe, ariko urupfu rw'iteka nirwo bari kuvuga hano, nirwo bari kuvuga. Umuntu niyihana akava mu byaha ntabwo azapfa iteka, ahubwo nyuma y'urupfu azajya mu bugingo buhoraho. Imana ishimwe. Ariko umuntu naguma mu byaha, umuntu nakora ibyaha, umuntu niyanga kwihana azapfa iteka, nta bugingo buhoraho afite. Imana idufashe cyane. Ezekiyeli yari afite umuntu ukomeye, yari afite umurimo ukomeye wo kubona ubwoko bw'Abayisiraheli. Ubwoko nababwiye ko bwagendanye n'Imana, ubwoko bwatoranijwe, ubwoko bwari butuye ukwabwo, ubwoko Imana yihitiyemo kugira ngo yereke isi ko hariho Imana. Ariko aba ngaba nabo bari bakeneye kujya babwirwa buri gihe, bagahanurirwa buri gihe, nubwo Imana ariyo yari ibayoboye, ariko bari abantu mu by'ukuri bakeneye guhora bumva. Ari niyo mpamvu tubashishikariza bene Data kujya muhoramo mufite inzara n'inyota byo kumva icyo Imana ivuga, ugahorana iyo nzara n'inyota. Imana iri kuvuga iki muri iyi minsi ya none? Imana irashaka iki muri iyi minsi? Kubera ko abantu baragenda bakadamarara, bakumva badakeneye Imana, bakumva badakeneye ijambo ry'Imana, bakumva badakeneye imiburo y'Imana. Abantu ugasanga bashaka kwiberaho ubuzima bwabo gusa, mu mishinga yabo, mu bibanezeza, akumva Imana yishyizeho ku ruhande. ariko mwene Data, dukeneye Imana, dukeneye Imana, dukeneye kumva ikivuga, dukeneye kumva ikidushakaho. Ijambo ry'Imana
kuva mu bibi. Jambo ry'Imana ashaka twihana bene data. Ijambo ry'Imana ashaka abazi Imana baburira abantu bakababwira kwihana bakava mu bibi bakava mu bugome Imana ikabarengera. Jambo ry'Imana ikavuga ngo kuko wanze ubugome bw'iyisi nicyo nanjye nzaguciriza. Bantu bave mu bugome, bantu bave mu bibi, bantu bave mu nzangano, bantu bave gukura abantu ku butoni, bantu bave mu busambanyi, bave mu businzi, bave mu magambo apfuye. Imana idufashe kugira ngo tubone iminsi myiza, kugira ngo tubeho amahoro bene data. Turagomba kugarukira Imana tugakora ibyiza tukagira urukundo. Imana idutabare. Turi mu minsi igoye, iminsi iruhije, isaba ko dushaka Imana bene data, dushaka Imana. Imana irashakwa ikabonwa. Mushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa. Mumwambaze akiri bugufi. Haleluya. Munyabyaha areke ibyaha bye, niko ijambo ry'Imana rivuga. Ukiranirwa areke ibyo yibwira, agarukira Imana nayo izamugirira ibambe. Imana ishimwe. Ubu ni bwo butumwa bwo muri iyi minsi, iminsi igoye, iminsi ikomeye. Dukeneye ubutumwa budukura mu byaha, bantu bakareka ibyo barimo, bakareka inzangano, bakareka amashyari, bantu bakabana amahoro. Imana nayo ikatugirira ibambe. Imana idufashe. Ndashoje. Uyu Ezekiyeli wabwiraga Abisiraheli, bari batangiye kujya baburanya Imana, imikorere y'Imana ngo barabona ngo atari yo ngo iri myiza. Ariko birababaje, birababaje kuba umuntu yavuga ngo Imana ntabwo iri gukora neza. Ntabwo biba, Imana ikora neza, iratuzi imitima yacu bene data. Mureke duhindukire tuve mu nzangano, tuve mu bidafite umumaro, dukunde Imana tuyikorere. Imana idufashe cyane. Iri jambo ry'Imana rero ryashoze rivuga ngo nyamara muravuga muti imigenzereze y'Uwiteka ntitunganye. Mwab'inzu ya Isiraheli mwe, ngiye kubacira urubanza umuntu wese nk'uko imigenzereze ye iri. Umuntu wese nk'uko imigenzereze ye iri. Imana ntigiye yitiranya ibintu. Niba uri umunyabyaha, umunyabyaha. Niba uri umukiranutsi, urakiranuka. Imana irabibona, ntabwo ijya ibyitiranya. Imana idufashe turusheho gukanguka, turusheho kwegera Imana kugira ngo dukiranuke. Imana nayo itugirire neza. Bene data, murakoze gutega amatwi ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ribaryohere kandi ribahe gufata ingamba kugira ngo mu minsi nk'iyi buri wese yisubiremo, buri wese yihane, dutakambira Imana duhuje umutima, turi mu mwanya wo kwihana. Kuko amasengesho Imana ishaka nayo imitima imenetse, nayo imitima yihanye. Kubera ko abantu basenga n'ibyaha ntabwo ari byiza, abantu bakorera Imana bafite ibyaha ntabwo ari byiza. Imana irashaka ko tuyisenga dukiranuka, twihana, duca bugufi, twemera ko turi abanyamakosa kandi duhindukira. Kwihana ni uguhindukira ukava mu byo warimo ugakora ibyiza. Kwihana ni ukureka, ukagira ibyo ureka bibi ugakora ibyiza. Ni iki Imana idushakaho? Imana ibaha umugisha, ikadusenga Imana. Mana, turagushimye kubw'ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo rikomeye kandi ijambo rituburira ko tugomba kureka ibyaha tugakora ibyiza kugira ngo turonke ubugingo buhoraho. Nshoboza bene data rero kuva mu bibi, nshoboza abantu bawe Mana kwihana by'ukuri kugira ngo baguhindukirire Mana, tubashe kubona iminsi myiza. Urakoze Mana ya Israheli, urakoze Mwami Imana, urakoze gutanga bugingo. Duciye bugufi akanya Mana ngo utubabarire ibyaha byacu, ubabarire ubwoko bwawe Mana, uteremo benshi umutima wo kwihana, umutima wo guca bugufi, umutima wo gushaka mu maso hawe Mana, umutima wo gushaka ibyo ushaka, umutima Mana wo gukunda ijambo ryawe, umutima wo kumva imbuzi, umutima wo guca bugufi. Urakoze Mana, urakoze kubwira ijambo. Ngaho yaherekeje imirimo n'ibitangaza kandi icyubahiro cyawe gikwira isi yose. Yose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.